ma sinzi uko batekereza buriye kuko bumvise ko ngiye kuza mu Rwanda bumvise yuko nzagira ikibazo nabo benshi bifuza yuko ndaza muri iki gihugu aho kubwo mugambi w'Imana kuko ndaza kubwo umugambi w'Imana bwo kubera umugambi nabwo ari kubwo imigambi y'abantu rero nabwo abantu benshi babyishimiye ndetse n'umusaza umbyara na papa nabwo yabyishimiye konza mu Rwanda ubwa mbere nawe nyine bubi ntambara mu madini nabo dusenga na bose barangwanya Yes, na kuyihe mpamvu kuyihe mpamvu yatumaga bakora nabwo nyise buriye babumva ko kuzina ko nzagira ikibazo akabungo nuge mu Rwanda uzagira ikibazo uzahura n'intambara umenye ko uri umuntu nyene urumva uzahura n'intambara aho kuvuga ngo wende reka umuntu uzamusengera afite urugendo azagenda muri Afrika reka tumusenge azagira urugendo rwiza kuki wewe wapanze kuza muri Afrika buriya kuzina o eh kuzina bure numugisha ko mvuga ko ari umugisha kuko mbifite amateka kuko bwa mbere ari umukozi w'Imana witwa Karosi twaze tuganira mbere kuko gukizwa nakizwa hagati 2010 mu mwaka 2010 bitandukanye mu Rwanda no hanze y'u Rwanda intangiriro z'umwaka 2024 nziza cyane turabasuhuje nyiri twa Samugakire n'abagenzi banje batandukanye turi kumwe hano twakiriye umuvandimwe ntago ari ubwa mbere nundi tuzanga tuganira ariko ntago twari duherukanye yesa shimwe charité nahimbazo umeze neza meze neza umaze kumenyera eh maze kumenyera cyane eh ikinyarwanda mbere waje utakivuga neza none utagiye ubu nubuke buke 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 ndagerageze yego reka mbere yuko dutangira iki kiganiro reka tubanze dusenge ntibyaba byiza byaba byiza cyane yego reka tubanze tu Gira Imana ibane natwe. Turagushimiye Imana uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi. Turagushimiye kuri aka kanya duha kuba imbere yawe bane natwe dushigikire ubwo ngiye kukuvugira Imana bane nanje ubwo ngiye gutanga ubuhanya nkavuga ineza yawe naho wankuye unshigikire bane nanje witeka ndasabye mwamushobozi n'abanyamakuru bose bari hano ubaho umugisha ndetse dushigikire Kristo twirukanye imbaraga mizo kuzuma imbaraga mizo umwasi imbaraga mizo za Satani aho turakwinkiza bari uganza kana ruyobora. Uzabukoze urakoze kubyumvise no kubwizana rya Yesu Kristo amen amena amena ku bantu badukurikiye hari abantu bakubonye bwa mbere charité ninde ni muntu ki byo kwibwira abantu nyine bakumenye neza amazina nditwa Akimana Charité nkaba ndu musore uva muri America yego nkaba ndaraje muri iki gihugu nk'uko abantu benshi babize mfite ubukwe ariko uyu munsi ndaje kuri kamera nishimye mfite agahinda n'umubabaro ako kantu mbere yuko nkageraho Charité yagiye kuba muri America mbere yo kujya ku muri America ibyo byose hari ahandi wabanje kuba ya buriye ndavukiye muri Tanzania ariko nkurira muri America nagiye ndi umwana muto twagiye 2006 hagati 2006 na 2007 mbere y'imyaka 17 numva nyimaze ndi muri America naho nakuriye ubuzima bwanje bwose yego hariya wabanaga n'umuryango mfite umuryango wose niho bari ababyeyi mama papa abo tuvukana bose bari hariya niho bari igihe kirageze rero uravuga ati reka subire muri Afrika nje gushaka umutambukanye uyu munsi ubu ni bwa gatatu ngaruka ariko yego hari igihe twigeze duhura ubwa mbere ubwa mbere zo numva ko twahuye dushobora nuko twarakora ikiganiro birashoboka ariko kwa Karosi yego buriya bwari bwa mbere nzino ariko byabaye intambara ari ubwa mbere nzino gusa benshi bumvise yuko ngiye kuza mu Rwanda habaye intambara ku babyeyi bawe ku babyeyi ndetse no ku bantu bari hanze ku nshuti mu idini nabo dusenga na bose zabaye intambara ziva kuki buriya kuko sinzi impamvu buriya abantu bagira imitima sinzi uko batekereza buriya kuko bumvise ko ngiye kuza mu Rwanda bumvise yuko nzagira ikibazo nabo benshi bifuza yuko ndaza muri iki gihugu aho kubwo umugambi w'Imana kuko ndaje kubwo umugambi w'Imana bwo kubera umugambi nabwo ari kubwo imigambi y'abantu rero nabwo abantu benshi babyishimiye ndetse n'umusaza umbyara na papa nabwo yabyishimiye konza mu Rwanda ubwa mbere nawe nyine bubi ntambara mu madini nabo dusenga na bose barangwanya kwesha kuyihe mpamvu kuyihe mpamvu yatumaga bakora nabwo nyise buriya babumva ko kuzina ko nzagira ikibazo akabungo nuge mu Rwanda uzagira ikibazo uzahura n'intambara umenye ko uri umuntu nyene urumva uzahura n'intambara
aho kuvuga ngo wende reka umuntu tuzamusengera afite urugendo azagenda muri Afrika reka tumusenge azagira urugendo rwiza kuki wewe wapanze kuza muri Afrika buriya kuzino o eh kuzino buriya numugisha kuko mvuga ko ari umugisha kuko mbifite amateka kuko bwa mbere ari umukozi w'Imana witwa Carlos twaze tuganira mbere kuko gukizwa nakizwa hagati 2019 mu mwaka 2019 mu kwezi kwa 12 ari Carlos gusengeye oyi cyo giye Carlos nabwo twavugana urumva ko ico giye n'ubwo kuko nakurikira ubuhamya ndari umupagani nk'abandi buriya kubatizwa suko gukizwa amuntu abatizwa gakomeza gukora ibyaha akanasambana akiba byose akabikora ariko ndi uko urumvo ico gihe narakizwa mbyite kuko nabwo nari nkijijwe kuko narakora ibyaha ndaratukana urumva nkakora ibintu bidashimisha imana ubwo nabwo nubuhamye ariko ari ku bw'umugambi w'Imana Imana impamagara hagati korone giye gutangira ndakiragakiza imana yobwa nyisanze ntabwo ari umwana w'umuntu ntabwo ari umuntu wambwirije hari Imana insanze rero cyo giye Imana insanze nubwo ndabarumva cyo giye nabwo ubuhamya ndarabwanga pe ako mfite mama we ukunda ubuhamya yarabwumvirise ako ikintu ndanga pe ndumva umuntu wavuga Imana cyangwa gukurikirana ubuhamya ariko rero cyo giye rero nyikizwa ubuhamya bwa mbere ndabanze kumvirise umukozi w'Imana witwa Carlos ecyo giye mwumviriza nkunda ubuhamya bwiwe nkunda wena kumva amateka yiwe Imana yamukuye n'ibyo Imana yamukoreye nico giye rumva ni Imana ariyo Imana kigirane impamagara numva Imana ntangwe kuyikunda ntangura kunda ubuhamya rero ico giye nubwo natenga gukurikirana abantu benshi rumva rero ico giye nubwo twa ndavugishe Carlos rumva Carlos nabwo pfa rumva nubwo amwandikiye ntangwa ahita gusubiza gukanya urumva afite uburyo ayobogwa n'Imana akabaza kanasenga yarafite n'abantu benshi yego urumva rero giye rero ndaramwandike mu ngo rero ko nifuza ko tukazavugana cyo giye pe ndarumunze umva yagakiza ntangwe kumenya Imana buriya ntarakomera ariko nari mu bigeragezo nabwo kuwe y'umuntu yuhamagwa n'Imana unyura mu bigeragezo ure na Satani cyo giye Satani araguhiga ndetse kana kugukura kugira ngo usubire inyuma rero cyo giye rero muri corona nubwo pe namenye Imana yobwa yaranyisange ntabwo abantu benshi babizi nabo dusengana bene barambona ko ndi umuntu wahindutse ko nabwo bazi aho Imana yagize ne yankuye nubwo twahuye n'Imana rero icyo giye rero nubwo wenda icyo giye ndarandikiye Carlos nkamuza mwandikira hari igihe yansubiza akambwira ngo tuzaganira urumva rero we yari afite igihe rero afite igihe icyo giye rero nubwo rero nubwo icyo giye tutaravugana we haciye nk'amezi kugira ngo abashe kugirane kunsubiza tukaza tugana nk'ibisanzwe ubwo nubwo nagiye menye n'Imana Imana zigazigira n'inganiriza ibintu byiza mbwira amakuru mbwira amateka yanjye yose n'umugambi Imana ifitiyeho hakose ko abantu bose babyishimiye urumva icyo gere nubwo natanga guhinduka mbundi umuntu abantu batazi n'uyu munsi abantu batazi kuko buriya nubwo mba ni muri Amerika abantu twagenda na kubeshi nago banze basho kwavuga ati uyu muntu wa undi wa kera kuko icyo gere urumva ndakina mu buzima nkunda umupira umukino umupira ni ikintu ndakunda cyane ntabwo muri buri Imana iguhamagaye hari ibintu igirane ureka Imana ituma ndeka ikintu cyitwa umupira ndawureka ndawuvamo ariko si ntabwo ari kubw'imbaraga zanze ni kubw'imbaraga z'Imana buri Imana ihamagara umuntu yabanza kumutegura izi icyo umuntu buri Imana yarize ibyo ndanzumbye nzanyuramo ariko nshimira Imana uyu munsi kuko Imana yangize uwo ndiwe abantu wenda abantu batabyishimiye abantu babigwanya urumva rero nabwo nubuhamya kuko hagati muri ibyo byose mu gakiza kanje nagiye nabo bari baramaze kwakira Yesu cyane yego bose nabo bose barakijijwe bose bari bakijijwe eh bari bakijijwe urumva ko rero yari amahirwe urumva twese niyo ndabanze kuvuga kubatizwa siko gakiza urumva yego niyo nzira ariko umuntu abatijwe ntabwo ari kuvuga ngo nakarakijijwe kuko yabatijwe kuko ari ababatizwa uyu munsi bakanagwa bagasubira inyuma bagasubira mu byaha urumva yego icyo gihe nari mbatizwe ariko urumva abantu baravuga Imana ndetse urumva ndakuriye mu muryango mwiza pe ndetse abantu basenga batuma naze nkundi wene nkunda gusenga uri Imana ingira neza imana yo girana yo gucuranga nacyo cyatumye naze nguma hehe mu rusengero kubera nacurangira amakorali yego urakijijwe ugize n'amahirwe uvukiye mu muryango ukijijwe
umenyanye na Karosi mutangiye kujya muvugana mu Rwanda sinzi nta family uhagira wowe nayo nta nabandi bantu wari uhazi wenda uretse Karosi mwasenganaga no twasengana uricaye uravuze ngo ngiye kujya mu Rwanda yego buriya no kuzino kuko ndamenye ibanga ni gusenga buremo nta kintu ntakura nta sense no kuzino ubwa mbere ndabanze gusenga Imana kuko nabisenge nuko naze narota mbona naze nagiye muri cyo gihugu ndaje mu Rwanda nkabona ndurindegeje mu Rwanda ako cyo gihe muri corona nubwo nari nshaka kuza ako corona iraza hagati muri corona nyene ako birapfa urumva nubwo nagiye nshaka passport byose ndabishaka urumva muri corona rero uko navuze ngo nzaza ko bigena kose nzaza ngene kureba wenda umukozi w'Imana Karosi kuko ndamukunda pe buriya abantu benshi buriya Karosi n'umukozi mwiza pe n'umukozi w'Imana akorera Imana rero cyo gihe navuze ngire cyifuzo ndetse narabisengera Imana ako buriya ni Imana yari bishaka konza hano kuko naho nyenda hakuriye umugisha urumva rero bwa mbere cyo gihe rero ndamubwire nzaza twaze tuganambwira ngo nzaza kukureba ahubwo cyo gese namubwira ngo igihe nzazira kuko nabwo narinze nabwo narinze umunsi wandi umwaka ahico gina namubwira ngo nzaza kukureba akambwiye ngo nakibazo ngo nikazi cyo gina nibwo naje rinje nyine ubwa mbere nyine ndumva nta muntu narinze kiretse Karosi kiretse na group abacuzi bende nabo bagirane basengana kujya kuzukurikirana amakuru kuri YouTube uko kujya bagenda bakoresha ibiganiro nuko nagiye nanze mbamenye harabo twabona ndabona ubwa mbere nkavuga ati uyu muntu ndamuzi nubwo ntazi izina giwe hakarona mubonye eh kuri YouTube nawe nuko nyine kugira ngo umenye nuko nakubonye kuri YouTube urumva rero ubwo rece gye rero nubwo ndazina ntabwo nabantu benshi narinzi pe nta numujya ngufite ino akoreye kuzina muri iki gihugu umuryango wari ufite kubera ko ugiye mu gihugu eh ntazi urumva ntazi nta muryango ufite yo ako babumva kugenda ari kibazo ako buriya guko ni kintu nasengeye ngisenge bumva ni urugendo nasengeye sengere giye kirekire cyane pe mbira imana ariko imana numva guko narota naze nkunda kurota pe harugo ngirwa amahigwe naze